Sharomo sharomo amahoro y'Imana nabane namwe aho uherereye hose waba uri hanze y'igihugu waba uri mu Rwanda waba uri Yerusalemu umve amahoro y'Imana aganje muri wowe reka dusenge Imana twumve icyo umwuka atubwira amen turakunezererewe nyir'ibihe kuko Imana ifite umugambi ku muntu wese wagize umugambi kuri Mose uramurinda uko niko natwe dufiteho umugambi habwe icyubahiro tugiye kumva ibyawe utubere Imana kandi utubere byose mu izina rya Yesu wabambwira imwe gusa amen Amarira zashira bana b'Imana mwe Imana dukorera izatugeza hatambika Amarira zashira bana b'Imana mwe Imana dukorera izatugeza hatambika Imana dukorera izatugeza hatambika Imana dukorera izatugeza hatambika Amarira zashira bana b'Imana mwe Imana dukorera izatugeza hatambika Imana dukorera izatugeza hatambika Haleluya tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusanga mu kuva ibice bibiri kuva ku murongo wa mbere turasoma twihuta mu izina rya Yesu haranditse ngo Mose aravuka umukobwa wa Farawo aramurera Umugabo wo mu muryango wa Lewi aragenda arongora umukobwa wa Lewi uwo mugore asama inda abyara umuhungu maze abanye ko hari umwana mwiza amuhisha amezi atatu ananiwe guhora amuhisha amubohera kato gapfundikiye mu ntamyi agasiga ibumba n'ubushishi ashyiramo uwo mwana agashyira mu rufunzo rwo ku nkombe y'uruzi mushiki waramwitarura ngo amenye ikiri bumubeho umukobwa wa Farawo amanurwa no kwihagira mu ruzi abaja babagenda genda ku nkombe y'uruzi abona ko kato mu rufunzo atuma umuja we kukazana agapfundu yabonamo uwo mwana umwana ararira aramubabarira ati uyu mwana w'abaheburayo mushiki wabaza umukobwa wa Farawo ati sinajya se kukuzanira umurera w'umubaheburayo kazi ngo amukurerere umukobwa wa Farawo aramusubiza ati nuko genda umunzanire umukobwa aragenda ahamagara nyina w'uwo mwana umukobwa wa Farawo aramubwira ati jyana uyu mwana umunderere nzaguhemba uwo mugore ajyana uwo mwana aramurera umwana arakura amushyira umukobwa wa Farawo ahinduka umwana we amwita Mose ati nuko namukuye mu mazi amen intego y'ikigisha iravuga ngo umugambi w'Imana nimba hari ikimana yakuvuzeho nta muntu uzagihagarika haleluya Niba hari ikimana yakuvuzeho nta muntu n'uyu n'umwe uzagihagarika Mama wa Mose yaramuhisha ya mezi atatu ariko nubwo yamuhisha icyo gihe wabyaraga umwana w'umuhungu kamwica ariko mama wamubyaye wa abona ntakwiye kumutanga aramuhisha amuhisha amezi atatu turasomye ngo aramuhisha arangije arananirwa amaze kunanirwa yigira inama yo kumubohera akata mushyiramo ngo amujyana ku ruzi yaribwiraga ati wenda atagira ikimwangiza kugeza ubwo hazagira umugiraneza uzamutora kuko Mose ngo yarateye imbabazi hanyuma arangije haleluya ngo amujyana ku ruzi Imana isanga umukobwa wa Farawo amanuka koga ako kana abona ngo ako kato kari karimo Mose ngo arakegera ngo aravuga ngo nimukanzanire agapfunduye ngo abona hari mu mwana mwiza turasomye ngo uwo mukobwa wa Farawo agirira imbabazi uwo mwana aramujyana
hanyuma umugambi w'Imana uragukurikirana, icyo uzaba kiragukurikirana, ikimana ishaka kiragukurikirana. Ntagira umuntu ugutera ubwoba, ikimana avuganye nawe kizaba. Waba urwaye, waba utarasubizwa, biraje niko Imana imbwiye. Guma mu mugambi w'Imana. Mose yarakuze, na bugingo n'ubumuzi ibyo yakoreshejwe. Ikimana yakuvuzeho kizaba, nta muntu uzakwitambika imbere. Reka dusenge Imana. Komera, komera. Amen. Urakoze nyiribihe, wagiriye neza mama wa Mose, ubwo yarananiwe wamweretse inzira, kugeza ubwo wacinda inzira aramurera arakura. Turagushimiye kuko wabaye Imana, ukomeze utubere Imana natwe, utwiyereke muri byose, mu izina rya Yesu wanesheje. Amen.